uri mu nzira turi gukora ko ari gukora kuri album ze ebyiri Knowless 5 na 6 so urumva rero ni ibintu binini bifata igihe harimo iyo ndiri izo ntabwo ari imwe ni nyinshi nyuma yaho ubwo naje gusanga twaratangiye gukorana mbona message igize kunyandikira muri 2013 enengaho nayibonye imbwira ko yari ari umunyeshuri yambwira ko afite impano ashaka ukuntu abantu bamufasha kandi kindi resultats zigaragara mu mibare ubu ngubu cyane cyane indirimbo zicuruzwa online ni mibare ntabwo ari ibintu ushobora kuvuga ngo ndabona bigenda cyuka biba bifite imibare rero iyo turebye imibare y'indirimbo zabo ukuntu zicuruzwa ubona ko byagize akamaro wenda nubwo byafatanyije n'abantu bari mu rugo bafite n'umwanya wo kuzumva n'iki ariko imibare imeze neza y'izo ndirimbo zicuruzwa kandi zirako zizakomeza kuzamuka uko iminsi igenda iza umushinga w'indirimbo ya Knowless na James uri mu nzira turi kuwukora ko ari gukora kuri album ze ebyiri Knowless 5 na 6 so urumva rero ni ibintu binini bifata igihe harimo iyo ndiri izo ntabwo ari imwe ni nyinshi ariko bifata umwanya zizagenda zisohoka buhoro buhoro uko bafitanye indirimbo bakoranye ariko ubwo nazo ziri kuri izo album nyine zizasohoka zishobora gusohoka mbere turacyari kureba cyangwa zigasohokera kuri album ariko zirahari turi kuzikoraho neza nabanihaye amapeti kuko bose ni abantu bakuze nta muntu utagejeje imyaka y'ubukure dukorana uburere rero na disipuline ntabwo ari ibintu biga ukuze ni ibintu uba warakuranye n'uburyo bintu warezwe n'iki ibyo byose bifatana rero abenshi usanga n'ubundi wenda biri no mu bituma duhuza kuba bateye batyo
ariko ntaba mbeshye mvuze ngo ni njyewe cyangwa nundi wese uzana iyo discipline ku bivuga kandi kindi nanabashimira niba munayibona ko eh wenda arake kubahanzi ngo muri rebo ubutse kuganira n'umuproducer witwa Fazo ambira ko ari waguhaye neringa ayo makuru ufite byayo wasanga wamuganira nka byayo ndo kuvuga bon ntago kuvuga ngo yaramumpaye ibyo ntago byaba ari byo kubera ko Nel twahuye nawe aje muri casting ya filme twatiye gukora ntago nari muzi mbere na Fazowe muzi nyine nk'umu producer ntabwo turagirana ibiganiro birebire ariko yaje muri iyo casting iyo role yashaka twashakaga umuntu ntiyatsinda gusa nari namubonye izina rye turarigumana naho ngo ubundi twahuriye ariko nyuma yaho ubwo naje gusanga twaratangiye gukorana mbona message igize kunyandikira muri 2013 eneringa nayibonye imbwira ko yari ari umunyeshuri yambwira ko afite impano ashaka ukuntu abantu bamufasha ko yangira ariko nayibonye urumva yashize mu 2013 2019 uri imyaka yari ishize niho nayibonye turi kumwe twaratangiye gukorana kuri Facebook urumva rero wenda bashobora kuba barakoranyeho mbere simbizi ko yagerageza gukora uturirimbo ahantu hatandukanye wenda ashobora kuba ari ibyo avuga urabona umuntu aragerageza ko ashoboye gusubiza abandika bose ariko nanone uramutse ari ibyo ukora gusa akandi kazi ntiwagakora hari igihe rero gusubiza mesaje 2000 2000 ugiye kubikora ushobora gusanga ari ko kazi konyine ikora gusa umuntu aragerageza ko bishoboka ariko nanone ntituri imana ushobora kutayibona ushobora hakiyongeraho izindi uko imyaka ishira ikazashiduka icyo gihe rero sinzi ukuntu twari turi guca muri mesaje zose nk'ubwo nk'uko navugaga turi kugerageza gusubiza nawe twari kumwe namubwira mbonye umuntu uyu muntu muri tira nkajya ndebye neza mbona niwe nawe ahita ngira ati nayibonye ariko ngiye kuyisoma yarasohotse ntabwo ashaka ibintu by'ubuhanzi rero ni ibintu bigaragara amaso si ibintu bishyashya nababwira mwebwe nimubibona se mwebwe uko bimeze afite indirimbo ntekereza ko ari imwe mu ndirimbo cyangwa indirimbo ikunzwe kurusha izindi mu gihugu nonaha iri kuri alubumu ye yasohoye ejobundi ibyo byose mu mwaka umwe ni ibintu byiza umuntu wese yakwishimira imishinga mishyashya rero ni indirimbo cyane cyane kuko ibitaramo nk'uko mubizi mwese nyine ni ibibazo ntago bihari ibihari ni uko tumaze gusohora album ebyiri ya Nel n'iya Igor nk'uko yavuze turi gukora kuri izo za Knowless ebyiri platine ashobora kuzana indi hari ya Tom nawe ari gukoraho ni ibyo ngibyo urebye muri iki gihe muri kubibona n'ubungubu mu gihe cy'amezi atageze kuri ari ni nka kumwe n'igisohoye video esheshatu I think ni akazi kenshi tunagerageza imana yadufasha kuko ubungubu nta mafaranga dukorera yose yavaga mu bitaramo amenshi turi kugerageza kubikora kugira ngo wenda umunsi korona yatugiriye imbabazi ikigendera tuzakora ibitaramo hari indirimbo nyinshi nshyashya zihari murakoze nawe